Ni muhumure bana b'Imana tubere Kristo abahamya kuri wa gatandatu wa Pasika tariki 10/2021. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 4 murongo wa 13 kugeza kwa 21. Abagize inama nkuru ya Isiraheli ngo babone ukuntu Petero na Yohani bashize amanga kandi bazi ko ari abantu batize ahubwo ari rubanda rusanzwe barumirwa, baza kwibuka ko bagendanaga na Yesu. Banitegereje uwo muntu wakijijwe ruhagararanye nabo babura icyo babasubiza, nuko bategeka ko bavana imbere y'inama nkuru barabazanya bati, bariya abantu tubagenze dute? Dore ko bakoze igitangaza kikagaragara cyanamenyekanye mu batuye Yerusalemu bose kandi ntidushobora kugihakana, ariko kugira ngo bidakomeza kwamamara muri rubanda ni mucyo tubakange tubabuze kuzongera kugira uwo babwira bitwaje iryo zina. Niko kubahamagara babuza rwose kuzongera kuvuga cyangwa kwigisha mu izina rya Yesu. Ariko Petero na Yohani barabasubiza bati, icyaba kiboneye mu maso y'Imana ni ikihe? Ari ukubumvira cyangwa se kumvira Imana? Ngaho namwe nimwihitiremo. Twe rero ntidushobora guceceka ibyo twiboneye kandi tukabyumvira. Bamaze kubuka inabi barabarekura, kuko babuze uko babahana kubera rubanda basingizaga Imana bakurije ku byari byabaye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 118. Reka ngusingize Nyagasani kuko wanyumvise. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Mariko 16:9-15. Muri icyo gihe Yesu amaze kuzuka mu gitondo cy'uwa mbere w'isabato, abanza kubonekera Mariya Madalena uwo yari yarirukanyemo roho mbindwi. Nuko Mariya ajya kubimenyesha abari barabanye nawe bari bakiri mu mubabaro n'amarira. Bumvise ko Yesu ari muzima kandi ko yamubonye ntibamwemera. Hanyuma Yesu yongera kubonekera babiri muri bo bari mu nzira bajya mu cyaro, bamubona asukundi nabo bajya kubimenyesha abandi ariko ntibabemera. Hanyuma abonekera aba 11 bari ku meza, maze abatunganyiza ugutemera kwabo n'umutima wabo unangiye, kuko bari banze kwemera abari bamubonye amaze kuzuka. Nibwo ababwiye ati, nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Kristo wazutse naganze mu mitima yacu maze habone. Muri aya masomo turazirikana ku ngingo igira iti, tubere Kristo abahamya. Tujye kuzirikana ku ngero zigera muri 3 z'abantu babereye Kristo abahamya, ibyo byiciro ko ari 3 natwe dusaba gukurikiza. Maria Madalena, Petero n'izindi ntumwa n'umwe mu bakristo ba mbere ku ikubitiro mu ntangiriro za Kiliziya wabereye Kristo umuhamya. Izi ngero zose ni izihamya ukwemera muri Kristo wazutse. Amen. Umuhamya wa mbere, Maria Madalena. Ivanjili y'uyu munsi iraduha incama cy'amabonekerwa, resume des apparitions. Uko Yesu wazutse agenda abonekera be, yahereye kuri Maria Madalena witwa nanone mu Kilatini Apostola Apostolorum, intumwa y'intumwa. Amutuma ku ntumwa ze ariko intumwa ntizamwemera ngo twabyumvise. Hakurikiyeho ko Yesu abonekera abigishwa ba Emawusi, hanyuma abonekana ba 11 ubwo bari ku meza, ubwo anahita abohereza mu butumwa. Ariko nubwo Yesu yagendaga abonekera izi ntumwa, bamwe bagiye bapinga, abandi bagashidikanya, abandi bakanangira ntibemere. L'incrédulité. Yesu rero ntacika intege, yongera kugaruka kubera zambuwe ze. Tumaze kumva uburyo Yesu abatunganyiriza uko utemera bafite. Ese ngiye umukristo nakwibaza igihe maze nkurikiye Kristo, igihe maze mbatijwe, naremeye cyangwa ndapinga nkanangira, naba umuhamya w'izuka cyangwa naba umuhakanyi mu cyayenge? La foi est le moteur de la vie. Uramutse uriho nta kwemera ufite, waba uriho ariko waba uriho nabi. Ubundi bavandimwe beza kiza kuba umuntu nkatwe turaziranye twese bihagije, yari kubonekera nde bwa mbere? Yari nko kubonekera bwa mbere nk'abasirikare bamwishe, agakurikizaho nka Pilato wamutanze, agakurikizaho nka Kayifa na rubanda rwagendaga rumuciraho mu nzira y'umusaraba, kugira ngo nabo bicundeho abishongoreho ababwira ati, mwimajiki mwaruhiye ubusa, narazutse. Ariko Yesu ntagagambiriye gukoza abanzi bisoni. Yesu wiyoroshya, Yesu wicisha bugufi, Yesu wiyoroshya
ntabwo agambiriye gukoza abanzi b'isoni. Abahanga mu gusesengura ibyanditswe bitagatifu bavuga ko impamvu nyamukuru Yesu yahereye kuri Maria Madalena agakurikizaho Petero na Yohani intumwa ze ni uko abakoranye nawe urugendo rwo ku musaraba, inzira y'umusaraba mpaka apfuye. Ariko cyane cyane Maria Madalena wazanaga umubavu akaza gusura imva ya Yesu. Urukundo yakunze Yesu ni rwo rwamuhesheje kubabarirwa, kuko nyine yari umunyabyaha. Ni koko ubabari ibyaha byinshi arakunda cyane. Yamvugo y'ikilatini bati amicus certus in re incerta cernitur, on connaît l'ami sincère dans la situation difficile. Inshuti nyanshuti uyimenyera mu byago, mu bihe bikomeye. Inshuti y'umusaraba, inshuti yo kumva nka Maria Madalena. Ni koko bavandimwe, kumva biganisha kumva. Maria Madalena yumvise atavi iruhande rwa Yesu, kabane nubwo Yesu yapfa yakomeje kumuha icyubahiro. Ariko tukazirikana ko buri gihe Yesu ni muzima, nubwo maso yacu kwagira ngo yarapfuye, nyamara ni muzima kubafite amaso y'umutima, amaso y'ukwemera. Turazirikana ubutumwa bukomeye abagore bafite muri Kiliziya, mu buzima busanzwe, kwakira neza no kwita ku bantu bakabafata neza. Abagore batanga ubuzima, Imana ikabanyuraho itanga ubuzima. Bikira Maria na Maria Madalena cyane cyane. Yesu warakoze. Abahamya ba kabiri ni intumwa. Ubukurikiyeho Yesu yabonekeye abigishwa babiri ba Emawusi, nabo bamenyesha intumwa ntizabemera. Noneho ubukurikiyeho Yesu abonekera intumwa ze ubwe arabakomeza, nuko abaha n'ubutumwa ati nimujye ku isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Amen. Izi ntumwa zahise zumvira Yesu zikwira ku isi hose, zitangira kwamamaza inkuru nziza. Nubwo zahuye n'amagorwa menshi, zirafungwa, ziratotezwa, zirakubitwa, zisobanura imbere y'inkiko nk'uko twabyumvise mu isomo rya mbere, ndetse zikicwa zizira kwamamaza Kristo wazutse. Kumvise umunsi mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu isomo rya mbere, uburyo Petero na Yohani bari bamaze gukiza umuntu waremaye. Icyo gitangaza cyatumye uwari wabemera Kristo wiyongera, nuko abakuru b'umuryango bagira ishyari, bababuza ko tuzongera kuvuga iryo zina rya Yesu. Ariko ni hahandi nta gushobora gucecekesha Imana ngo bishobore muvandimwe. Nibwo Petero na Yohani basubije bati igikuru ni ikihe, kumvira Imana cyangwa kumvira abantu? Twe rero ntidushobora guceceka ibyo twiboneye kandi tukabyiyumvira. Ese njyewe ibyo nkora numvira abantu cyangwa n'Imana? Abantu bashushanya isi ya mitego ya Sekibi atugushamo, akongoshyeshya, akadushukisha ibishashagirana, tugata urwo twambaye. Aho gukurikira Imana no kuyikurikiza, tugakurikirana uburyohe bw'iyisi, kandi ubwo buryohe bw'iyisi butaramba, mu gihe iby'Imana byo biramba tukabijugunya hirya. Ari ijuru, ari umuriro, wahitamo gukorera iki? Ari ukugana Imana, ari ukumvira Sekibi? Ndahitamo nde uyu munsi? Yesu ndakwizera. Petero na Yohani mu guhagarara gitwari, ubuhamya bwabo bwakomeje kwera imbuto nyinshi mu ruhererekane rw'abakristu, cyane cyane mu gihe cy'itotezwa rya mbere ry'abakristu. Kwa kumvira Imana kurusha abantu, kwa kumva kuganisha kumva lorisque y'amaraso y'abahowe Imana yabaye imbuto y'ubukristu kubera Imana, kubera abahamya bizuka rya Kristu. Umuhamya wa gatatu ni urugero rw'imbuto ya hafi y'izi ntumwa, le fruit de l'évangélisation des apôtres. Mutagatifu Polycarpe, umwepiskopi wa Simirine, yari umwigishwa wa hafi wa Mutagatifu Yohani Ntumwa, yahowe Imana mu kinyejana cya kabiri, ahorwa Imana azize ukwemera Kristu kugera ku ndunduro, apfa bamutwitse. Yakurikije ya ntero nka Kristu amare adi ungwemu, gukunda kugeza ku ndunduro. Iyi ntumwa Polycarpe ni imbuto y'izi ntumwa, cyane cyane Yohani intumwa. Polycarpe mu gihe bari bamujyanye kumwica nk'uko babigenzaga mu gihe cy'itotezwa ry'abakristu ba mbere, umutegetsi aramubwira ati girira kuri umusaza w'inararibonye uhakana uwo Kristu, uvume uwo Kristu, ubundi tukurekure ukomeze kwiberaho. Polycarpe arabasubiza ati maze imyaka 86 nkorera Kristu, yarankoreraga ibyiza gusa muri iyo myaka yose, nta kibi yigeza nkorera. Rero nahera he muvuma koko? Ni umuremyi wanjye, ni umwami wanjye, ni umukiza wanjye. Ngewe Polycarpe n'izi mvi zanjye sinshobora kwihakana Kristu. Amen. Urakoze mutagatifu Polycarpe we. Yesu, nanjye sinzigera nkwihakana, uri Yesu umwami wanjye. Amen. Bavandimwe, mu nzira y'ukwemera no guhamya Kristu hazamo intambara nyinshi, amagorwa, abakurwanya, abakurwanya ntibabura, abagushungera n'abagushinyagurira, ibitotezo n'ibindi byose bikuzitira, imitego ya Sekibi. Ariko koko muvane niwe wemera atari ibyanyura rureshwa,
ubuzima bwawe buzafasha abandi guhinduka no kwemera. Ubuzima bwawe buzabera abandi ikimenyetso cyo kwegera Imana. Ibikorwa byawe byiza nabyo n'ubuhamya bukomeye. Nawe nugera hakomeye mu mitego y'inzara, uburwayi, ibibazo by'ingutu byaburiwe ibisubizo, uyu ugeraho ibibazo uti umupapa nkanjye birakwiye kwandavura, umumama nkanjye birakwiye guta urugo nkajya kuzerera no guhemuka, umusaza nkanjye n'izi mvi koko mpemukire Kristo. Nakwiganye Polikarpe mutagatifu, umuganga nkanjye ushinzwe kurengera ubuzima bw'abantu, mwice nica abantu nkuremo inda ntibikabe. Umupadiri nkanjye ushinzwe gusukura roho z'abantu, abari njye uziyobya nziyoborere ikuzimu ntibikabe. Umukristo nkanjye wasezeranye na Kristo wagatanze urugero rwiza koko mpemukire Kristo, umwami wanyitangiye akancungura, mwihakane kandi we nta kibi yigeze ankorera. Bavandimwe, isi yeza avuga ni yasi yabaye nto, uhereye ku ikoranabuhanga kuri telefone yawe n'irindi tumanaho, ugahamamariza Kristo uhatangira urugero rwiza mu mvugo, mu ngiro, mu myandikire myiza, uhumuriza abandi embo message, amagambo meza wakwandikira abandi yo kubakomeza, kubakebura, kubafasha, kubitaho. Uwo ni Kristo uri guhamya kuri iyo si. Ndifuza gusoreza ku muvugo le poème du Moyen-Âge bati le Christ n'a plus de main, il a seulement nos mains pour faire aujourd'hui ses œuvres. Le Christ n'a plus de pieds, il a seulement nos pieds pour aller aujourd'hui vers les hommes. Le Christ n'a plus de voix, il a seulement nos voix, la pauvre mienne pour parler aujourd'hui de lui. Le Christ n'a plus de force, il a seulement nos forces pour guider les hommes à lui. Le Christ n'a plus d'évangile que les hommes lisent encore, mais ce que nous faisons en parole et en œuvre, c'est l'évangile qui est en train de s'écrire. Amen. Nous croyons au Christ, ahuri hose, korubutunga, umve ko ndahandi Kristo acungiye usibye kuri wowe. Nta maboko agifite, nta maguru agifite, nta jwi agifite, ni wowe maboko ye, ni wowe maguru ye, ni wowe jwi rye, imbaraga ze zose ni wowe acungiyeho. Rero muvandimwe, fata ubutumwa nkaho ari wowe buhawe, ntugire undi usigana. Aho uri hose, ibyo uvuga, ibyo ukora, ibyo wandika, ubuzima bwawe uvugire Kristo, ukorere Kristo, ubereho Kristo. Ubutumwa bwiza rero, Yezu, sinzigera nkwihakana, uri umwami wanjye. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu. Yesu,